Ibyo byiza rero. Urumva? Iyo witwara neza kandi umenye gukontrola umuntu. Urumva ngo ubone umuntu ufite amahane menshi, nimba reka tubere ka rikateni wa, sibyo? Nonese nawe uhita ugenda umereko. Nkubo tubare uri nko kugenda mu nzira, sibyo? Ukabona nk'umusazi wambaye ubusa. Nawe wakambura? Oya. Ariko se. Yego. Ibyo gukora bura wabitekerejeho. Ngira ngo wenda sinzi niba mwavuganye na Lucky. Ariko nabitekereje uko nyine Lucky tumaranye igihe. Ngiye komanga. Sano dukira ukurya. Bitese. Urya kabuto. Urya kabuto. Aha kuri. Se kuri kuri savuye. Navuye. Sana byagenze neza. Ubwo reka turebe ibyaba ishinzwe cyayo icyo bazakora. Ubwo nyine reka dutegereze. Ese avuye ryari? Navuye mu kanya kashize nyine narimbuyeyo. Ubu nageze hano maza narya nyine. Ubu hasize n'iminota 50. Ariko rero hari akantu wakoze kareka atanshimishije. Kujya gutongana na anyway ntabwo ari byo. Urumva anyway buriya ni uko nyine byawe mu kavuyo ni iki kandi twa turi hanze. Ariko ntabwo byawe bishimishije. Anyway yaniye. Yageze ute? Yaniyenjejeho. Kandi nyine arabyumva nyine utugambo. Akana karimo ikoshwa na kanya. Nese ubu ngubu uri umwana wo kuba utakikontrola ku buryo nimba umuntu akubwiye sizi kigera akubwiye mbere yuko uza hano aho batuma nawe akubwira ikintu mbere kumusubiza ibyo waza utekereza rero nimba bishoboka sinakugira inama ihagije ubwo se tubare kutangiye kumenyera ku buryo wumva ko warwana oya ntabwo ari kumenyera n'ubundi yari wari namwihangana ubwo yaba atari njya undi muntu baba barwanye buriya dusanze mupe nawe namwihangana kuvuga ngo wowe uko wihangana wari warengeje aho namwihanganiye namwe iyo utihanganiye ngo wakubise ingumi se nyamara rero buriya hari ikintu utazi ababurana ari babiri umwe bayigize nkana kuko baba bagomba kuboneka nk'utsinda n'utsinda njyewe nawe nakugira urumva umuntu nimba ubona wenda afite amahane cyangwa afite amagambo menshi uramworohere urumva ati kuko iyo bibaye ngombwa ko umuntu umwe agira amahane n'undi akazana amahane mwese mukajya mu kirere mugahura nubwo ngo ufite imbaraga amanura undi sinzi nimba uri kubyumva ubaye rero kandi ushobora kumanuka nabi ugahomboka sibyo kandi byongeye ni wayi urabona ni umusore uri umukobwa uri nasi ngo ngo mugende mutayana amagambo hari ubundi hariya mu rugo simba nifuza ko haza intonga nimba nawe mbwira ati wenda ndohotse bya sisi na mutoni nawe ukaba utemewe nayo ni wayi bizagenda gutya tuvuge ko tuba mwisi y'ibibazo gusa ariko nimba nateye akaguye ni umurwayi yasinze ngira ngo ibyo ngibyo byiza rero urumva iyo witwara neza kandi umenye gukontrola umuntu urumva ngo ubone umuntu ufite amahane menshi nimba reka tubere ka rikateni wa, sibyo? Nonese nawe uhita ugenda umereko nkubu tubare uri nko kugenda mu nzira, sibyo? Ukabona nk'umusazi wambaye ubusa nawe wakambura? Oya, Yesu ubwo nawe waba uhindutse umusazi ahubwo bibaye byiza urumva wagenda ufite nk'agateye cyangwa se nk'akantu ukagenda ukamwambika ukamutwikira siko byagenda none rero nimba ni wa yari umusazi aho yamujye gutongana urumva wakabaye ugenda ukamugira inama ukagenda ukamubwira ati ariko ibyo bintu ntabwo ari byo nyine ukamworohera urumva ukamureka ko hari ikintu bikubwiye mbega ukamureka ko ari gukora ubusa sibyo urumva rero urwo ni urugero rwa hafi ngo uhaye sibyo ko ntabwo waba uri kumwe mu muhanda nubona nk'umusazi yambaye ubusa nawe uhita wambara aho gushakisha uburyo urumva ugenda ukamushakira iki akenda nimba ugafite nk'agatenge hafi uko umufubitse sibyo ariko pe ni byiza kuba nyine umuntu yabona abantu babona ikosa ko umuntu bakamubwira nyine ubwo ndabimenya nzajya mu muco wowe yangu ujye gutunganiza ni wayi sibyo wajya ugenda ukagira ute ukamugira inama mbere ukamwereka yuko urabona hari ibyo umuntu ashaka gutuka rezi ko yavuga ngo utuku utamutuka ngo aba yituka sibyo sobeze nyine ukamwereka ko ibyo akoze bene magambo nta kintu bivuze imbere yawe ukabyima agaciro buriya wamugana nk'uko uri kubivuga kare mukosikwa na kandi turikumvikana ariko ni kuva nimba uvuze nawe ukavuga nawe aravuga ariko nimba agize urumva nimba se wenda n'urugero yafunze umutwe wowe ukamwihora ukabyereka ko nta kintu bitwaye
arabameze nk'umuntu kwifugisha n'umuntu kugirute kwikenesha cyo yabyeza nino gwe ni wanda yemenye nzajya mwiho ninzajya nzi wanyu none atangira ibintu by'amahane nzajya mureka nitaye nisubire mu rugo cyane byiza rwose asigare yujuje tawese ndabimenye yeri byiza aho yanguvuge ngo ngende giye mwe n'umuntu uri gukubita umurangiro naho gukubita cyase ngumuntu n'ubusa nako nese ubwo urumva karibyo bibaza karibyo nkabari abamutoni nasoso bagiye kuzira urumva bo nimba bo barabakoreye ikosa bakafata icyemezo cyo kwihanira kandi hari amategeko niyo kintu kikunyute cyo kubagaruka ubwo ntabwo bazavuga ngo niwe ngo yangize ngo buriya ngo ngiye ngo nihanganye ngo ube kwa niko kwihangana ntabwo kwe ariko kwihangana sibyo yahubwo kwihangana kuza imana kwa mugira inama hanyuma se rakarahari se yewe ni karibu pe rakarahari n'amasenge wabo arahari babara ariko nubundi ukayavuga ngo kuko hari igihe bari kubabaza ibintu nanjye baje barambaza ahangaha ni wawe ndababwira ni wanjye
aba bantu bageza hano gute babye ko naragiye mu kazi ngasanga bageza ha ubwo bishyiramo kare ngiye babikoze rero kandi nabona raki arakomerewe nyine ari hafi cyane ngo bati se naramukabyari ya ha bakobwa wenda bibaye ngo ngo babarekura ko ari gena ngeze koza ha uri ya Cynthia nyine bari bamuntu bari bamwe mu byo nyine cyo kubashinja cyo gutanga nyine amakuru arabyanga aba rero bashobora kuza numujinya mwinshi n'iki buryo umuntu hari yakora akantu ati kontrol ushoboke ubwo ngo ugasanga bahonga abanyijira ki bikajyana ifite ku mwana avuga ati rero kumurinda kwa nyako nuko namujyana ko niyo mpamvu nabyihutishije nawe nateganya kuzaza ngasaba ngakwa ngasezerana ko kubyara byo nimba byarabaye namukuza twakoze ako nta nuko twabigenza kuri Imana ishimwe afashe umwanzuro kigabo murakoze cyane buriya iyo watekereje ikintu nkakiriya bishobora niba kimwe naho rero kuba bari abakobwa barabafunze igisubizo kuri twe umva biteye isoni ariko noneho urebye nk'imyitwarire bari bafite nta kintu bubaha nawe bumvira icyo bagezeho cyose bakubita ibintu byose babyica Ariko byiza buriya wagiye hariya n'ubundi n'ishuri